noneho ubwo twari turi aho ngaho haje abantu nyine kubica none bakajya avuga ngo nimwegerane nanjye nyine nari impari urabyumva nimwegerane bafite inkota ndende uko avuga ngo nimwegerane ngiyewe nkumva ni nk'umuntu uri gukuru nabimenye nkijijwe ndashaka kubwira abantu ngo kuba barasigaye kuba bariho ntazagira uwinubira gusigara nihazagira uvuga ngo nasigariraga iki nanjye niko najyaga mvuga iyo mpfa nkavaho umuntu yahuye n'ibibazo ariko abantu basigaye inama yarateranye kandi iteranira mu ijuru iravuga ngo nibasigare kandi bafite icyo basigariye ngire kubashimira genda samuratsinze icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire no kubasuhuza nkomeza gukomeza abanyarwanda bose babereriye turi ku nshuro ya 28 turi kwibuka Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 nkomeza kwihanganisha abanyarwanda bagisweho n'ingaruka za Jenoside tunakomeza kwibuka ariko turi n'ubundi kwiyubaka uyu munsi turacyari gukora mu bya biganiro n'ubundi gisa na mitima cyangwa se bya biganiro bihumure abanyarwanda mama Charlene muraho amakuru meza turashimira neza komera cyane yego turakomeye nzi ko ari abantu bari kureba ikiganiro ya byose nabo bari mu bihe bitaboroheye bitewe nibyo banyuragamo mu gihe nk'iki muri Jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 nabo ndagira ngo ntangire babwira ngo mukomere hari imana hari impamvu yatumye usigara irahari hari impamvu uriho impamvu wenda ndahera ku kintu cya mbere hari umuntu duheruka kuganira arambwira ngo buriya uzi ko ngo ibikomere bitajya bishira ndamubwira ngo kubera iki arambwira ngo hoya ushobora kuba umuryango mwiza uri imfubyi bakakwitaho bakaguha buri kimwe ariko warabuze ababyeyi bawe n'abavandimwe bawe ariwe wasigaye wenyine iyo ugiye gukora ubukwe menya ko uwo bagiye guha ingofero ntago ari papa wawe ukubyara uwo bagiye guha igiseke ntago ari mama wawe ukubyara aho niho hahandi bya bikomere bigarukira hari igihe biza gutyo wenda nta muntu bigizemo uruhare ariko hari n'igihe bikomere biza bigaruka ari abantu babiguteye yego uri umubyeyi ubuze umuntu ukuzanira amazi ugahita wibuka ko wabyaye yego kandi ukibuka ko bo wabyaye bishwe wenda iki kiganiro turaza kugitwara ku bupfubye cyane wenda nagiye mbona abantu bagiye hari abantu nagiye mbona nanashimira abantu bose abarinzi b'igihango reka mbashimire uri kuri iki kiganiro uwagize umuntu arokora wese muri Jenoside Imana imuha umugisha hari abazwi nka gisimba umwe mu bazwi hari n'abandi benshi bagiye bahari iyo tuza kugira abarinzi b'ibihango benshi ntago iriya miliyoni irenga abanyarwanda baya nicyo buri muntu wese avuga tugiye ku bupfubyi rero hari ibintu bibiri wenda turi buze kuganiraho wenda nawe ndagira ngo wenda use nkumbwira ku bupfubyi ese wowe nka mama Charlene nimba Jenoside yarabaye wenda uri ufite ubwenge ese hari byibuza icyo waba warabonye cyakwigishije cyangwa se mu mutima wavuga ati ibyo ari byose ibyo nabonye cyangwa se Jenoside yabaye abana banjye mfite ibyo nzabaganiriza mfite amateka nzabasangizaho hari icyo ushobora kubwira abantu wenda badukurikiye bijyanye n'ibyo ngibyo yego hari n'igihe abana banjye bigeze kubimbazaho sibye ko nkabasha rirene bo bariga hari n'igihe usanga bazi ibintu kuruta twebwe twitwa ko ari twe twari dufite ubwenge wenda butari bwinshi
ariko reka mbabwire umuntu udashobora kwigishwa na genocide yakorewe abatutsi yabatiga nimba hari abantu bakwiye kuba abahanga bakaba abanyabwenge n'abanyarwanda kandi ikintu cya mbere ikwiye kutwigisha n'urukundo n'urukundo reka nkubwire umuntu ugifite ubugome ugifite umutima mubi wo gupfobya no gushinyagurira abantu ngengabitekerezo ntago mbizi nimba barabumbwe cyangwa bararemwe sinzi bira bintu ntago ibintu byabaye ni ibintu by'indengakamere ariko umva wenda tuvuze nko ku bupfubyi njyewe ntago nabaye ipfubyi ijana ku ijana nta nubwo nzi n'ukuntu nasobanura njyewe ibyambayeho ubundi umuntu w'ipfubyi ipfubyi iri umuntu w'ipfubyi usanga ari umuntu wizizira sibyo ntari bubwire mama ntari bubwire papa ntari bubwire abavandimwe be ni wenyine burya niho ubupfubyi bubera bubi rero kuvuga ngo nibikomere ntibishira nibyo hari igihe ukomara utendera nyine umuntu akakubabaza ugahita wimbuka ko wari kuryama mu gituza nk'ukuntu njya mbona nk'abana banjye ukuntu baza kuntetaho ugasanga we nta muntu wo gutetaho agize gute afite yego ku kintu cy'ubupfubyi wenda ashobora kubivuga bamwe bakavuga bati wabaye yo ryari ariko burya buri wese buri fu byose irimenye njyewe ubuzima nanyuzemo ngenda mbwira abantu ko narezwe na narerewe kwa nyogokuru wanjye umuntu ukurera burya aba ari umubyeyi wawe yego hari amagambo marume yajyaga mbwira yajyaga mbwira ngo nzakwishyurira ntago nzabyibagirwa nuko hashize igihe gito akagenda nyine simubone ako nzi ku ijambo yambwiye ntago data yari yararimbwiye cyane ko yavugaga ko atanambyaye yambwiye ijambo ryiza arambwira ngo nzakwishyurira primaire kwishyurire secondaire kwishyurire na university yari ari kuntera courage kubera izo kwiga bitewe kandi nuko yambonaga cyangwa nuko byari byagenze muri macya ntera courage ndibuka ko inkweto nziza nambaye nazambaye ndi kwa nyogokuru ibiryo byiza nariye niho nabiririye muri macye wari umuryango wanjye uri kundera mujye rero nari nishimiye ubuzima mbona ukuntu nyine gahunda yanjye ariyo kwiga gusa ubundi nkirira nkinywera kuko nta kibazo nari mfite kwa nyogokuru igihe kigeze ndabyibuka bajya kubica genocide itangira umuryango ni nkaho wishyize hamwe baza ari abantu benshi bose baza kwa nyogokuru kuko marume wanjye yarasengaga cyane njya ashima n'Imana kuko abantu bose bagiye aho ngaho bahoraga mu materaniro biberaga mu materaniro mu masengesho abantu benshi bagiye aho ngaho bagiye bejejwe kuko bari babizi ko bagomba gupfa noneho ubwo twari turi aho ngaho haje abantu nyine kubica none bakajya avuga ngo nimwegerane nanjye nyine nari impari urabyumva nimwegerane bafite inkota ndende uko bavuga ngo nimwegerane njyewe nkumva ni nk'umuntu uri gukuru nabimenye nkijijwe ndashaka kubwira abantu ngo kuba barasigaye kuba bariho ntazagira uwinubira gusigara nihazagira uvuga ngo nasigariraga iki nanjye niko najyaga mvuga iyo mpfa nkavaho umuntu yahuye n'ibibazo ariko abantu basigaye inama yarateranye kandi iteranira mu ijuru iravuga ngo nibasigare kandi bafite icyo basigariye kandi bamwe barakibonye nkajya numva ni nk'umuntu urimo kunkurubana ambwira ngo subira inyuma nagiye kigongogongo niko bagenda begera avuga ati nimwegerane abandi bakagenda njyewe nkajya numva nk'umuntu uri kumbwira ngo subira inyuma ngenda kigongogongo nari na gatoya ndakana nambaye ikizibaho kigongogongo noneho yamana yashakaga ko muri abo bantu nzaba umuvugabutumwa nkahumuriza abantu mu gihe kimeze gutyo iragenda ibahuma amaso ntibambona ariko abana twanganaga n'abakuru
nta numwe wigeze ahava abo bose bari bara nta numwe wahavuye nkagenda kigongogongo mbona ari nka marayika wabonaga ko muri iki genza abampari nibutse mbira abantu ngo abagiye ntago barabanyabyaha nabasigaye ntago zari intungane imana yakoze ibyo yashakaga gukora nta ujya yibaza ngo ibyo wakoze nibiki ngera hantu mbona imana nkaho yabahumye amaso sinagenda kigongogongo ahubwo ngira gute mpita niruka nkandagenda nicara mu rutoki nuko naje kubaho njya guhagarika kwiga ngo ndeke amashuri narebeye ku bana b'abahungu bo muri famiye ku bana b'abakobwa bari barangije kaminuza n'abandi bari bazitangiye mbona igihagararo cyabo n'ubwiza bwabo n'iterambere ryabo nuko basaga mbona hantu bashyizwe bitamvuge ni kwigaho nahise mva nahise sezerera kwiga ndavuge ni n'umuntu wese wizi nuziga amashuri azamupfira ubusa ntabwo narinzi ko igihugu kiziyubaka ngo kigere aha ngaha nari kuyasubukura ariko simbyicuza buriya nibyo Imana yashatse ndashaka kubwira abantu rero baba bazifubye hari ubuzima bube nagiyemo uko mbabaye babajwe n'uwo data wanyihakanaga ngo sinduwe nahitaga nzamuka nkajya kwa nyogokuru hari igitambaro niyo mpamvu ushaka kubwira abantu ngo nibakaba bazifubye uko mubabaje yibuka imikino yakinaga na mama we uko mubabaje akibuka amagambo yaganiraga na papa we uko mubabaje mva rwose pe abantu bajye bareka kuba bazifubye kuko naho utamubera umuryango ijana ku ijana ariko hari ibyo mwibagiza hari ibyo mwibagiza ibindi akazabyibuka ku giti cye kubera impamvu ze ariko adahuye n'umubabaro ngo yibuke narakubitwaga nkarara hanze kubuka cya mu gitondo njya hahandi kwa mukecuru hari igitambaro kuko naramukundaga hari igitambaro gituku cy'umweru cy'akayunguruzo yambaraga cyagiraga amaraso menshi nari naragenda gitoraho cyari kiri nta muntu ubizi ndagitora njya kugihisha ahantu mu gitovu cyari cyegereye aho inka zabyagiraga nkagihisha uko nutswe kagenda nkagifata nk'ari mu kimbo cyande cya mukecuru nkagifata gutya nkacyambara gutya mu gatuza nkakishyiraho gutya mu mutwe noneho kuko nari n'umwana hari nigiye nabivugaga wenda nkagira ngo ari buze nkajya mvuga ngo mukecuru ngo wajaje kuntwara Imana wenda yaritegereje mbona ko icyo gitambaro kizanteza ibibazo ariko nzi ko nagiye nk'ishura zigeze muri zirindwi cya gitambaro ngipfurika kakibona iyo nagifataga numva gafashe nka mukecuru nkajya mubwira ngo wajaje ukantwara ko mbabaye wajaje ukanjyana ko ndi mu gahinda nabiterwaga n'ibitutsi natutswe kandi nkibuka kwaho narindi nta kibazo nagiraga mpamvu rero nkundi ipfubye n'abapfakazi nuko nabaye muri ubwo buzima bwa gipfubye bwo kwimenya kwishyurira inzu kwigaburira mfite imyaka 15 kwigaburira hanyuma iyo naburaga inzu nibukaga ko kwa mukecuru ntagodeshaga nibuka ko ntagodeshaga nasonza nkibuka ko naryaga nanywa mu kariru nkibuka ko nanywaga amata kuba bazifubye rero havumbuka ibintu byinshi niyo mpamvu nta muntu uzaba bazifubye ngo agubwe neza kandi noneho ubwo buzima nari ndimo ndetse wari kunyitaho ntawari kumba hafi ariko ndashimira kirisito wibaruje wifubye n'abapfakazi akibaruzaho n'abadafite shinge na rugero iki kintu cyo kuvuga ibikomere ntibishira impamvu wenda bidashobora gushira nuko hari ikintu gishobora kukwibutsa ibyo wanyuzemo ariko nk'ubu ngiye wahogeze si ukwirarira wenda nk'uko turi muri ibi bihe bati tuzibuka iyo bigeze muri uyu mwanya nanjye ndabibuka kuko nibuka ko bambwiraga ngo bazanyishyurira nkibuka ko wenda no muri ibi bibazo mbamo
nari kwiruka wenda nkajya kwirebera nyogokuru cyangwa nkijya kwirebera marume wanjye wankundaga witwa gaseba nani ariko kuva nakizwa ngahura na Kirisitu yarampumurije umva mfite humure ndakomeye mu kuri kose shobora kubabara nkuko hari akanyama kumubabara ukaba mu mwana w'umuntu ariko Yesu yaranyomoye Yesu yaraje ahagarara mu kimbo cyabona buze ahagarara mu kimbo cyabari kungirira umuma angirira umumaro nta nubwo mbizi kwabona buze wenda bari kugeza ku rwego ngezemo Yesu nimba navuga ngo yakoze ikintu bita kudepasse ankora mu ndi muntu dasanzwe iyo mbona ukuntu Imana itakoresheje amaboko y'abavandimwe ngo ikoresha amaboko y'ababyeyi ikoresha amaboko y'itorero sengeramo kuko ngemeze nk'umuntu wahawe akato na buri wese Imana ikoresha amaboko yayo bwite irigwatiriza iravuga ngo mukesha Imana emerita nzamugira umuntu ukomeye azaba umubyeyi abyara abandi azahumuriza isi ibi bintu biramumuriza kuko ntasa ntago nsa n'icyo nari kuba cyo nabaye undi muntu deja sinize ntago nigeze niga Imana yankozemo umuntu meze nkanje ndakomeye burya mbumuntu ukomeye mbumuntu ukomeye rero nabona ukuntu Imana yasize ariko ntisigire kuruha nkaba umuntu w'ingira kamaro hari ibintu ntakitaho yego Yego ni byiza cyane urakoze kuko ku iki kiganiro wenda nindi kugira ngo tuze kuvuga kuri icyo kintu kibikomere kandi ubisobanuye neza cyane hari igihe usanga umuntu afite sinzi ukuntu ubisobanuye umuntu ashaka kugira igikomere hagira umwumva hagira ukibona gusa ngese nde wakibona nese ubu navuga ngo ndifubye navuga ngo ntago byakumvikana ariko ubupfubyi bwanjye buzwi nanjye n'Imana yanjye ubundi rero icyo ni nacyo gikomere ni ikibazo uhura nacyo ariko abantu batabona nk'ubu nge sisha kujya mu rutonde rw'ifubyi ariko kuva ndi gatoya narezwe bupfubyi ndinda nkuru ku buryo n'abantu batanze ntabibabwiye bari bazi ko nge ndifubyi hari abantu nigeze nkorera bari baravuye Bugande babana beza bakajya bambona ndagapfubye kuko nta wampamagaraga ariko bamfata neza cyane bamfashe neza kana k'inyanza bamakaye nabo barampumuriza bamba hafi bamfataga nk'ifubye kubera iki nta wasuraga nta wampamagaraga nta warunyita kandi nakoraga akazi ko mu rugo kuba rero wakora akazi ko mu rugo ukava mu ishuri ukaba uri kwishyurira kandi ufite umuryango nyine niho ubera ifubye yego ariko ndashaka kubwira abantu Imana ijya yatwibarujeho n'iminani n'ibibanza yarabizabiduha ibindi yarabiduha nakunze ijambo wakoresheje uravuga ati zamfubye ko Imana niyo yababereye ababyeyi yabibarujeho nuko yego kandi mbara mwibarujeho ati nubabaza imfubye ntabwo bizakugwa ubuhoro ntabwo bizabagwa neza abantu bababaza imfubye reka nkubwire urugero uri nk'umusore kuba abasore baratinyuka umusore ufata umwana w'umukobwa arokotse Jenoside akamutenda akamwandagaza nahita amenya ngo uwo mwaka uwo muvumo akamwihakana uwo amubabaje bwa kabiri iyo umuntu mukundana bakubwira ko agukunda aryama ntasinzire ukahita ubyishyiramo ngo yo hazajya mu kimbo cya data na mama nabuze hanyuma iyo utamubereye mama ntumubere papa ntumubere mubyara we ukamubera ikirura uzishyura tu kuko umuntu ubabaza ifubye nongere mbivuge ni umunyamivumo umuntu ubabaza umupfakazi ni umunyamivumo kuko ni se wifubye kandi akamubugabo w'abapfakazi ahubwo buryo iyo ubaye umuhanga ukareba ifubye uti niki nayikorera ukagikora ndakubwiye ngo ubukoze ikintu Imana yagakoze ihibereye iguha umugisha kandi ukagirirwa neza uzareba abantu bareze ifubye uzareba abantu bahisha abandi muri Jenoside ababitayeho ariko ari n'abantu bagiye barira imfubyi cyangwa se bakabakoresha mu rugo ya akakomerekera bwa kabiri birya twavugaga umugabo akamutera inda ntibahari se kari uko bagira ikinyabupfura baze kwihagararaho bakanga kubateza abantu kabona umuntu ararokotse arerewe mu rugo uwo mugabo akajya musambanya umwana akaruca akarumira
umuntu akamwishyurira ishuri yarangiza akajya musambanya akamugira umugore kandi igihe kitaragera biriya ni imivumo niyo mpamvu uzabona hari abantu bagiye bahura n'ibibazo kandi ugasanga ibibazo bahuye nabyo ni Imana iri kubishyura kuko bahemukiye ifubye hari n'abantu Imana yagiye izamura ibagira neza kubwo kugira neza ifubye yego Mama Charles sinzi nimba hari ijambo turi buze gutanga nimba riri muri Bibiliya nimba ari ijambo ri kuri ku mutima dusoza ariko tukaza gusoresha n'isengesho yego ijambo turi burebe ni ijambo ryo mu byakozwe n'intumwa kunda kurivuga igice cya mbere umurongo w'umunani icyakora muzahabwa imbaraga mwuka wera n'abamanukira kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samaria no kugeza ku mpera y'isi amen icyakora muzahabwa imbaraga nge nabwira abantu ngo Imana nibaha imbaraga urebye kuba abantu bifubye n'abapfakazi bariyubatse ntago hakoze imbunda yonyine imbunda na Bibiliya burya byari bifatikanyije icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira ngewe sabiye abantu imbaraga z'umwuka wera ngo zibamanukire imbaraga z'umwuka wera nizimanukira abantu buri wese azahagarara mu mwanya we kandi akore icyo yagombaga gukora mu gihe cye hari ikigisho nasohoye kitwa ngo ubuzima n'inguriza nzakwishyura nubona mbabaye ugize ufashe tubabare kuko nawe hari igihe uzababara ndi guseka n'inguriza nzakwishyura nta muntu ujya uba mu bihe bimwe byose ngo abirangize muntu aba mu bihe byo kubabara n'ibyo kwishima rero ushobora kwishima uyu munsi wowe ubabaye nzaza ngufashe tubabarane hanyuma nubona nishimye umfashe twishime ntuzangirira ishyari ibyo bihe tukabifatikanyamo ibintu byose bikeneye imbaraga kuba abantu barabaye ifubye bakaba utababona ko babaye ifubye nabagabo mu bandi abarokotse Jenoside ntiwahurira nabo mu nzira ngo umenye ko aribo bari yuburuye baba abandi bantu bateye ubwoba ni imbaraga n'umwuka w'Imana wabasutswe uwo mwuka w'Imana akomeze gusukwa ku Banyarwanda abafite imitima y'ubugome abafite imitima yo kudaha agaciro ibyabaye bira ntabwo ari niyica rubozo kuba wabaho ukumva ko bitabaye cyangwa ukabyambura imbaraga n'ubugome ubu ni iyicarubozo rindi rya kabiri abanyarwanda abakoze Jenoside n'abayikorewe basukweho umwuka w'Imana abayikoze basukweho umwuka wo gusaba imbabazi sibyo kandi niyo miryango duhagarare mu cyuho hanyuma dukomeze tubabarirane dukomeze dukundane Imana ibasukeho n'umwuka wo kutumva kw'abantu bafite ibintu by'amakimbirane ibintu by'amakimbirane buriya bwoko hoya idusukeho umwuka wawe kugira ngo kuko abanyarwanda dufite akazi gakomeye ibintu byakorewe mu babyeyi bagifite imyumvire yo gushyira mu abana ingengabitekerezo hari umwana uherutse kumbwira arambwira ngo mama ngo abahutu ni babi ubwo yabivugaga kubera ibintu yari yumvise by'icyunamo n'ibiki ntago namusobanuye ko abahutu ari babi kuko ntago ari bose bakoze biriya ijambo namubwiye umuntu wazanye amoko akavuga ko abahutu bamwe ari abahutu abandi ari abatutsi niwe wabaye mubi uri kumva mfite uburyo nabimusobanuriyemo kuko ashobora no kuzahura n'abandi bamubwira ukuntu abandi nabo ari babi ndamubwira nti turi abanyarwanda satani niwe watubibye mwa moko nta bahutu babaho bura rero nimba ari ikintu nzira mu buzima nzira umuntu umbwira ibintu bya moko kavuga ngo ni umuhutu ngo ni umututsi ni ibintu bibi cyane turi abanyarwanda kandi kuba umunyarwanda tugomba kubifiringa nge mbona bitanakojeje isoni turi abanyarwanda turi abana b'iki turi abana b'Imana hanyuma ndashaka kubwira abantu ngo ibi bintu ntibizongere ntibizongere kubaho n'abafite mu mitima ingengabitekerezo zibavemo kuko aho bitugejeje turahazi nta muntu n'umwe ushobora kunezezwa n'ibi bintu duharanire gukundana nubona umuntu muremure umukundira uburebure bwe kuko atiremye nubona umuntu mugufi umukundira ubugufi bwe kuko yisanze ari mugufi dukundane tuba abanyarwanda hari ijambo ryiza nyakubahwa yavuze ngo ugiye nimba ari mu gihugu cyahe ntibavuga ngo ndi umututsi ngo babyumve hatugiye muri iki gihugu ntavuga ngo ndi umuhutu icyo bazi nuko turi abanyarwanda twibera abanyarwanda
ubundi Imana y'amahoro ikomeze yubaka umunyarwanda hava akagera. Imana ibaho umugisha kandi bakomeze muri ibi bihe murimo Imana turimo. Imana irahari ku bwacu ngo ikomeze yubaka umunyarwanda hava akagera. Umunyarwanda ufite urukundo, umunyarwanda udafite inzika abandi, umunyarwanda ufite impuhwe abakwiye kuzigirirwa, uwo Imana yiteguye kumwubaka. Kimwe nuko yiteguye gusenya umuntu udaha agaciro mugenzi we, umuntu ushaka kudusubiza mu bibazo no mu byago no muri stress, ntago Imana yaba mu ruhande rwe. Imana ibahe umugisha.